kuryama no kubyuka ni imbabazi z'Uwiteka. Bene data, nubona uryamye ukabyuka amahoro, umenya ko atari imbaraga zawe, ari ubuntu wagiriwe n'Uwiteka. Igitondo cyiza kandi cy'umugisha cyangwa se cyangwa cyiza, bivanye n'aho buri wese aherereye ku migabane itandukanye y'isi. Mwe mwese mwemeye gusangira natwe ifunguro ry'umunsi kandi rya buri gitondo. Insanganyamatsiko ya none kuwa 24 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2025 kuwa gatanu iragira iti: tangira uririmbe kuko intsinzi wayegukanye. Tangira uririmbe kuko intsinzi wayegukanye. Mbere y'uko dusoma ijambo ry'Imana, reka turirimbane indirimbo ya 45 mu ndirimbo z'agakiza igira iti: iby'Imana ikora biradutangaza. Niturangiza dusome ijambo ry'Imana.
haleluya, haleluya. Mfite ibyiringiro bene data kuko mfite umugabane mu ijuru. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Zefaniya ibice ni 3 umurongo wa 14 tugeze kuri 16. Aravuga ngo iririmbire wa mukobwa w'i Siyoni we, rangurura Isirayeli we, nezerwa kandi wishimane n'umutima wawe wose. Wa mukobwa w'i Yerusalemu we, Uwiteka yagukuyeho imanza yari yaguciriye, abanzi bawe yabajugunye hanze. Umwami wa Isirayeli ari we Uwiteka ari muri wowe imbere, ntabwo uzongera gutinya ibibi ukundi. Uwo munsi Isirayeli hazabwirwa ngo witinya Siyoni we, amaboko yawe ye gutendebuka. Uwiteka Imana yawe iri muri wowe imbere, n'intwari kandi irakiza, izakwishimana inezerewe, izaruhukira mu rukundo rwayo, izakunezererwa iririmba. Amena. Iyo umuntu afite imanza, urugero nko mu nkiko, ntabwo asinzira kuko aba afite ikibazo, ategereje ibintu bibiri: gutsinda cyangwa se gutsindwa. Iyo atsinze biba ari amakuba, iyo atsinze biba ari umunsi mukuru, bikaba n'umunsi mubi ku banzi be kuko baba bamwaye. Yatsindwa bikaba ibirori ku banzi be, cyane ko baba biteguye ko umwanzi wabo cyangwa se umuburanyi wabo ko ibyemezo by'inkiko bigiye kumubabaza, hanyuma akarengane kakamugeraho nk'uko baba babyifuzaga. Hari n'abemera bagatanga ibiguzi kugira ngo umuntu baburana abashe gutsindwa, kugirirwa nabi n'ibyo byemezo, ariko bakirengagiza ko mu ijuru hari Imana idaca urwakibera, irenganura abarengana. Hanyuma bajya bakumva mu isoma ry'urubanza uwo bagambaniye ababanye umwere, kandi ndetse urukiko rugahita rutegeka ko ataha. Nta kindi nuko Uwiteka wari muri uwo muntu atari kubyemera ko arengana, kandi niyo abyemeye burya haba hari impamvu na misiyo ashaka kugeraho, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo ku bakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Wowe rero uri mu karengane, ndaguhanurira, ndagusengeye, tangira uririmbe kuko intsinzi itashye iwawe mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi nkwifurije gutsinda, nkwifurije intsinzi muri byose, kandi Uwiteka azakomeza gukora imirimo itangaza kuri wowe. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi ritugire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze Uwiteka, uyu mwene data umutsindishirize imanza, kandi yuzure amashimwe kuko abanzi be bamwaye imbere ye, akaba agiye yemye. Urakoze, urakarama. Bana nawe mugire neza. Imanza afite sinzizi, ariko izo afite zose mwami zimubangamiye, zituma ataryama adasinzira, mutsindishirize kandi umuneshereze mu izina ryawe ryera Yesu tubisenze. Amena. Mwari kumwe na mwene so muri Yesu Kristo nk'uko bisanzwe, Bishop Apollinaire Gakombe, umushumba mukuru w'itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda CCR. Imana y'amahoro ibane namwe mwese, bifurije umunsi mwiza n'akazi keza. Shalom shalom, ndabakunda.